aha hari ikindi kibazo kijya gusa n'iki ngiki tumaje kuganiraho. Iki kibazo kiravuga kiti ese mujya muganira buri munsi niyo yaba ari kure yawe, kuki wumva ko ari ngombwa kuganira ku bantu bakundana? Kuko usanga kenshi hari abantu batanga umwanya wabo mutoya iyo cyangwa mukeya iyo barimo barakundana, wowe kuri wowe urabyumva gute? Urabona kuganira ikintu gituma abantu bamenyana bagashira ubwoba, ukamenya mugenzi wawe ati se niki akunda. Yego. Nuko muri kure uko muganira ushobora kumuga njye ntabwo nkunda ibi ngibi, njye nanga ibi nkunda ibi. Yego. Wenda mwazahura bimwe azajya bibona fizikuma, ariko iyo ukunda umuntu vrema akakumva agufite icyizere, nawe umufite icyizere umubwiza ukuri. Yego. Urabona njyewe akenshi we ubwe yamaze mu gihe tumaranye cyose. Yego. Ingana. Ariko iyo ntari ku kazi mba ndi mu rugo. Yego. N'iyo ntari mu rugo nsiga mesaje, nubwo yaba aryamye ngasiga mesaje nkamubwira ati nuza kumpamagara ukabona sinkwitabye umenye ko ndi ahantu ntashobora kwitaba kubera privacy yacu, cyangwa se ndi ahantu ntashobora kwitaba telefone. Yego. Ni umuntu uhita unyumva. Ikibazo icyo ni ikintu cyiza cyane, nanjye nahamya yuko gituma umutima w'umukobwa mu by'ukuri umanuka, you know, akumva yuko agufitiye icyizere kuko mwagize icyo kiganiro wamubwiye uti mugiye nahari mu by'ukuri hari ibindi ndaba mpugiyemo. Icyo ni ikintu cyiza kabisa, nishimiye muri urwo rukundo rwanyu. Ikindi byo kumpamagara kwandikirana, mu gitondo ndabyuka ngasanga mesa we ukuvuga ngo amasaha y'ahangaha iwacu arayazi. Yego. Nanjye amasaha y'ahariya ndayazi, iyo babyutse mba mbizi, nimba turi saa tanu hano cyangwa saa yine mba nzi ngo abyutse, ariko we ajya aba uwa mbere kunyandikira iyo abyutse. Urumva rero we aba anyitayeho cyane. Hari n'igihe ajya mpamagara ntaragera mu rugo ndi ku kazi ndi gutwara, nkahita mparika ku ruhande nkahita mwitaba ahubwo ati ndi kuva ku kazi reka ngere mu rugo muri iyi minota iyi n'iyi. Igihe cyose mvuye ku kazi ijambo akazi kagenze gute? Ari ku jambo wamaze koga, wamaze kurya, gutyo. Icyo ni ikintu cyiza cyane kukizana mu biganiro byanyu bya buri munsi, ubwo iyo ashaka kugira ngo amenye uko wiriwe, uko waramutse, you know, ibyo birabafasha muri iyo kominikasiyo yanyu kabisa. Ni ibintu byiza cyane. Angira n'inama nyinshi cyane. Inama hari ibintu byinshi muganiriza ku buzima, aramubwira ati nubwo ubuzima bumeze gutya mujye mwihangana, umenye ko ibi bintu bibaho, nanjye nabayeho cyangwa nanamubwiye na sitori z'ubuzima bwanjye naciyemo, bimuremera icyizere. Bari igihe tuba turi no kuganira akambwira ati ndamutse nkubuze ikintu cya mbere najya nkwiye kugeraho ni inama ujye ugira. Ibintu byiza cyane. Ok, reka tugane ku kibazo cya karindwi. Ahangaha mbwira ibintu bitatu uzi kuri mugenzi wawe akunda gukora ukumva yuko kimunezeza, cyangwa se ibyo bintu bimunezeza. Ibintu bitatu gusa ushobora kuba umuzi. Ikintu cya mbere akunda gusenga. Yego. Ikindi kintu cya kabiri we akora ibintu azi ko bitambangamiye. Yego. Na mbere yo gukora ikintu arabanza akambwira. Cyangwa se nk'iyo wenda namushatse simubone, we aza aricyo kintu cya mbere ari kumbwira ati wanshatse, narindi muri ibi. Mbere yigeze gushaka kujya mbwira ngo uze kubaza abantu muri umunange runaka na bagano ntabwo ndaca ahandi nyamubabaza bariya ntabwo naba nkwizera. Yego. Ujye wigirira icyizere muri wowe ko ibintu mbwiye nimba umbeshya ni wowe uri kwibeshya. Kubera nimba uzi ko ari byo wari uri gukora ukabimbwira, njyewe nta kibazo. Yego. Kubera numva vuba. Wow.
wambaye bitatu. Yego, icyo ni cya kabiri. Uratubwira n'icya gatatu kindi ushobora kuba umuziho akunda gukora kimunezeza. Ikindi akunda gukora kimunezeza. Ni umuntu ukunda kwita ku bandi. Wow. Icyo ni ikintu cyiza, nikikwereka yuko Imana nibijyamo umunsi umwe mugahura, urugo rwanyu ruzaba rugendwa kabisa. Alright, reka tujye ku kibazo hano cya munane. Umukunzi wawe akunda kurya iki, cyangwa se umuziho ko akunda kunywa iki? Umukunzi wanjye ikintu akunda kunywa ni amata. Oh wow. Yego. Aye, nanjye ndagapusi. Urumva rero yuko nimuhura, you know, amata azaranga urugo rwanyu. Ndakajangwe kuba ndakajangwe cyangwa ikunda amata. Mbese nicyo kintu cya mbere uhise usimbukiraho uti akunda amata kuko nawe uzi uko uyakunda. Mbwira n'ibiryo akunda ni ibihe? Tunabihuriyeho. Oh, ni byiza cyane. Ikindi akunda kurya ibiryo byoroheje. Yego. Akunda ibiryo byoroheje, ntabwo akunda biriya biryo bikomeye. Yego. Ibintu by'amasalade. Akunda cyane kurya ibintu. She's vegetarian. Wow, that's good. Nanjye nuko nimere. Wow. Irira imbuto. Irira ibyatsi. Nawe akunda imbuto cyane. Wow, icyo ni ikintu abenshi iyo barimo baramenyana kenshi, you know, uri kutereta akenshi usanga nabyo ari kimwe mu bintu bituma abantu bahuza cyane. Iyo umenye uti uyu muntu wanjye, reka tuvuge, akunda kurya imboga, akunda kurya imbuto, akunda kurya proteine rimwe na rimwe, you know, ugasanga ibyo bintu bitumye muhuza kuko ubona yuko ibyo mushyira mu mubiri wanyu akenshi, you know, bifite icyo bisobanuye mu buzima bwanyu bwa buri munsi. Ni ikintu nacyo nabonye. Akunda n'amafi. Wow, that's good. Icyo ni ikintu cyiza cyane kabisa. Yeah, hari ikindi wakongeraho kuri icyo ngicyo? Ibyo akunda ni ibyo ngibyo. Yego. Wenda nimba hari ibindi, wenda nzamubaza cyangwa ibindi nzabibona tubana. Naga kubwira byose. Hari ibyo aba adashaka ngo akubwire, wenda abona ko byakubangamira. Yego. Kuri we nta kintu cyambangamira kuko namaze kumwiyumvamo. Aha ngaha rero mfite ikindi kibazo. Kwizerwa ni kimwe mu bituma abakunzi barambana. Ni kuki ari ingirakamaro cyane hagati y'abantu bakundana? Ni ukuvuga ngo mu gihe umuntu mukundanye bwa mbere, yego, ya magambo akubwiye akajyana n'ibikorwa, yego, icyo ni ikintu cya mbere gitangira kubaka icyizere. Wow. Ugahita uvuga hano hari fondasiyo kabisa, kandi iyo fondasiyo yamaze kuboneka umusingi, ni ukuvuga ngo inkingi nazo ntago ziba zikomeye kuzishaka kugira ngo umutereho inkingi kabisa. Uri kumva? Yego. Ni ukuvuga ngo njyewe ndi kure, nawe ari kure. Ikintu cya mbere we agomba gushidikanya, njye kwanza ninjye ugomba kumushidikanya. Nawe yagushidikanyaho kuko ntago muri kumwe. Avuga ati ahantu ninjye yahisemo, ese hariya nta wundi muntu afite kibazo nanagira. Yego. Ariko ikintu cya mbere cyatumye angirira icyizere nuko igihe cyose hari n'igihe nabaga ndi mu kazi akampamagara ugashyira kuri video urebana. Yego. Akabona ndi mu kazi, amaze kubibona kabiri gatatu namubwira ko ndi mu kazi akajya yemera ko ndi mu kazi. No, hari n'undi nyine papa gutya basengana nyine yarabimbwiye, arambwira ati ntangarugero dufite umugore ati n'umwitesha n'akazi kawe, maze umuntu ukuze gutya ari kukubwira gutya ni ikintu cyiza cyane. Nta mpamvu yo kudashyiraho icyizere. So ni kuki se wumva ko biri iby'akamaro cyangwa se ari ingirakamaro yuko amakuple cyangwa se abantu bakundana bagirirana icyizere? Kuki wumva ko biri ingirakamaro?
nukubera ko umuntu ugiye kubana nawe ubuzima bwawe bwose yego utamwizeye se nibe undi wakwizera nawe dore kima imana yizera byo arabayizera n'abatayizera yego ariko nubwo amagambo y'imana atubwira ati ntuka ntukizera umwana w'umuntu nimba wizera yego mukunda mhm ni nkaho umubereye umubyeyi kabisa papa wawe ntagwe ntago papa wawe yajya gukorera ikintu atakwizeye no urugero papa akama minerva mhm nkayijyana akama hafi nk'ibihumbi magana angahe ku ishuri bya minerva aba nyizeye se cyane urwo ni urugero rwiza utanze aho ngaho rero njyewe nimba njyewe ndi papa w'urugo nkahereza umugore wanjye amafaranga akifata ubiki nubwo mba mwizeye cyane mba mba nzi ko biriya bintu ari bubigenze neza umugore iyo umukunze ukamwereka agaciro agufiteho agaciro konye n'umuhaye icyizero wow ako kantu ndagakunze kabisa ako kantu uvuze kabisa gasobanuye byinshi cyane agaciro muhaye ni nacyo cyizere vraiment icyo kintu ndakishimiye cyane ko cyuzu ko nguko ya reka tuvugiye ku kibazo cyanyuma ahangaha nirihe banga mukoresha mu gukomeza uwo mubano wanyu nihe nama ushobora kuba watanga ku bantu badukurikiranye kano kanya kuri icyo kibazo cyanyu amabanga ni menshi ariko wenda nshobora kuvuga nka atatu njye nkugurira nkunda kuvuga ibintu bitatu yego ni byiza cyane ikintu cya mbere yego ku bantu bakunda ugomba kuba wiyumvamo mugenzi wawe nubwo yaba ari kure uri kure uzumva ashaka kubimbaza wese azabimbaza cyane ariko gukunda uri kure ni ikintu kivuna cyane abantu bakundana long distance kabisa nizere yuko iyi nama uri gutanga iraza kugira icyo ibamarira ni ikintu kivuna noneho iyo uri umuntu wihangana umva iyo umuntu wihangana n'umuntu noneho muri mu rukundo akiha ari umuntu wihangana yego ni ukuri igihe noneho kiragera cy'ubukwe bwanyu cyangwa urugo rwanyu mukajya mwicara ukavuga ati ni ukuri naragukunze yego kuba nta wundi muntu nigeze nkundana nawe ndi gukundana nawe ntari hafi ya kuri naragukunze nawe agatangira kukubwira baranirita bahabwiraga gutya ntanga tumwanga icyo umubano wanjye nawe gerageza gucisha make iyo umubaza hantu yari ari kuki wamuhamagaye ntiyitabe we yarambwiye ati mba numva nshaka tuganire nta kintu na kimwe kiri kunderanje ya ni byiza cyane niyo haje umuntu uri kumuderanje cyangwa se hakaza umuntu uri kumushaka turi kuvugana ahita afungwa abantu nabo baratuvangira urumva rero ni umuntu nyine aba ashaka ngo igihe muri kuganira aba yagiha agaciro cyane yego ibirindi banga tugira umuntu ukunda hari utuntu nyine ugomba kujya umwoherereza ukamutungura gusa yego ukamwohereza nk'agafoto hariho abantu bakundana gutya ubwo nari buri acting yego ukakamwoherereza ukamubwira ko urakabona gute uragakunda so udusiripurize twa hato na hatoya naryo ni ibanga rituma urukundo rwanyu rukomeza umunsi ku wundi siripurize utwo dusiripurize two kuba umwohereza ni nk'ukuntu nyine aba afite aniveriseri yiwe kuri aniveriseri yiwe njye ndabikora yego nabonye ahubwo nawe yaranyiganye ni byiza cyane burya ngo iyo ukundana na mugenzi wawe kenshi
uramwigana cyangwa se ukora ibijya gusa n'ibyo akora kuko muba mwabaye umuntu umwe cyane. We njewe iyo hasigaye nk'amasaha nk'ane cyangwa atatu mpita nandika mesaje naho ngiye ndashaka mbu wa mbere sinshaka ko ari umuntu ntanga. Oh. Ndabwiye ndazizi nabazi date zanjye. Yego. Nabonye nawe ajya itagira. Oh, ni byiza cyane kabisa. So ni ihe nama rero waha ku bantu bakunda na siri tubari mu mahanga abandi bari mu Rwanda, Burundi, you know abantu benshi bakunda kumbaza bati niki cyatuma urukundo rwacu rukomera? Ni ihe nama ushaka kubaha mu byukuri yabafasha? Ndahera kwanza ku bantu bari hafi. Yego. Nimba uri hafi y'umukunzi wawe. Muhereza umwanya. Yego. Muha agaciro. Niyo waba uri imbere y'abashyitsi bawe muvuge neza. Yego. Niyo haba ari mushiki wawe ushaka kumuvuga nabi mubwira ati ninjye umuzi. Yego. Umuvuga ushobora kubyumva ku bandi kandi ibyo umuntu wundi yakubwiye ntabwo biba ari uko ngenda munsi. Ikindi reka kumva abarundi bavuga ngo kahise y'umuntu kandi y'umuntu ni pasi y'umuntu. Yego. Ushobora kuba narakiye mu bintu nka mesinga ariko nkaza kuba umuntu muzima. Yego. Noneho abantu bo bakajya bagenda bavuga pase yanjye bakayishyira muri presa. Reka kureba pase y'umukunzi wawe. Yego. Reba ibyo ari gukora nona mu mutegure ejo hazaza hayo. Reka gukunda mu magambo. Ibikorwa nibyo byereka umuntu ukunda ko mwizera ko unamukunda cyane kabisa. Ibi buriya bajya bavuga action speak louder than words. Kuba biruta amagambo cyane. Iyo ureba n'umukobwa byonyine abakobwa bashimishwa n'utuntu dutoya. Mugurire gusa agakomo ukamwambike nimba uri iruhande rwe. Ndaza kuza ku bantu bari kure. Ndabaha experience bazazikore buriya bazakubwira. Yego. Ko uri iruhande rwawe gerageza kuganira nawe umwereke ubuzima uko buhagaze. Ntiwigire umuntu watari kuri umuntu utunze ibiki. Yego. Ambara neza. Nimba ufite kudufaranga ka parfum. Wambare neza, wiyogosheshe ubwanwa, bakuconge neza. Yego. Ushiremo amavuta. Uburyo nakubona ajya ahora kubona uri mushyashya buri munsi. Wow. Iryo banga kabisa rirakomeye cyane. Umukunzi wanjye ikintu akunda. Akunda kwisiga parfum. Narambajije wisiga iyihe parfum? Parfum yo ndayivuga nisiga Montblanc cyangwa Sauvage. Sauvage. Ok. Sauvage Dior. Wow. Yego, barimo barakumva. Cyane ihumura cyane. Namba ni parfum ihumura cyane abakobwa bakunda cyane. Wow, urakoze kuba utanze izo parfum ebyiri. Urumva ko abasore benshi baraza kuzishakisha. Ahantu hose wenda ushobora no kureba Bonanza. Bonanza muri Afurika niyo nisigaga cyane. Bonanza ni parfum, ni spray nziza. Ni eau de toilette. Bonanza Malaysia ya Tanzania. Nisiga. Ya uko ihumura neza mukobwa yumva ameze neza cyane aragukurikira naho uri hose. Itambutse cyangwa agatambuka undi muntu parfe ya sheri cyane. Icyo kintu ndakizi nanjye kabisa. Iyiteho wikunde. Kuko ni wikunda uzamenya ukunda umuntu. Ikindi irinde kujya uvuga umubano wawe mu
bandi ba mm ubano wanyu n'uwanyu yego eh bebe wanje sinza gira matae eh lekana nibyo mm eh bebe wanje sinze amakizi no ibyo mubikora aho ngaho birangirira yego ubano wanyu ntabwo inshuti zawe zigomba kubimenya ntabwo banyu bagomba kubimenya keep your secret. Mhm. Mara kubanuka z'ugendo bivuga. N'umukobwa niyumva uko wabivuze. Mhm. Ukuraho ikize. Mhm. Ni make no kugira ibanga. Ya, kugira ibanga ry'urugo cyangwa se hagati y'abakundana. Yeah. Ya. Ikindi. Mukorere surprise. Zimutunguye. Yego. Nimburi ruhande rwe. Mhm. Kende kurenya kanu akabombo bombi byoshye visa unayimwe yego nimba wenda aragasake zabonye kabakobwa ukabubona ikintu ubona atagira nda kwamba nimba adakunda kwambara isa bitayigura tukayimuzanira ntuguri bihenze uve gusaka kandi keza ari bubona kakakwa nimba wenda ugira akazi ukamubwira nshaka ko tujya kuri date ntumubwire ngo tujye out nshaka ko tujya kuri date igihe cyose mubwire ko ushaka ko mujya kuri date kuko muri date niho mwunguranira ibitekerezo exactly umenya icyo mugenzi wawe atekereza wenda hari ikintu ujya ukora kimubangamiye yabuze ukuntu akikubwira hari muri babiri mukubahana ukanamuba irindi banga nakubwira matwi abakobwa bakunda umuntu wumva cyane murebe mu maso wow ari kuvuga murebe mu maso nimba ari telefone mubwire reka mbanze nzimye telefone kwanza umwereke ko iyo niyo value umuhaye exactly ibintu ari kuvuga azavari ari kuvuga ati fitumuka harwona byiye kandi yanyumvishije kandi ibintu yakugushije ugende ugerageze uvuge ngiye buriya ntago njya mbwira umuntu ngo nzi ikintu naho gato ndagerageze iyo ubwo umuntu kuzi ikintu ntago ukizi ugira I try nuko nuko ndumva ikindi nasorezaho yego nimba wamushimye uzabure kubimubwira kandi uzagenda ubibwira iwanyu nanjye umukunzi wanjye ababyeyi bacu barahuye wow byiza cyane kabisa nimba njye nimba mfite ikibazo yarambwiye ati iyo ufite ikibazo sinjya sinzira kandi ikibazo nta kibazo twabigiranye nawe niyo gusa namubwiye ati imodoka yanjye ifite ikibazo amafaranga yabaye menshi baciye menshi kandi ndi kubona hari ibintu nashakaga gukora umva nyine yabuze amahoro yego urambaze se biraza kugenda ndavuga ntugire ikibazo ndagenda umuntu ukunda kwimotiva nyine ikibazo ndaza kubikora biracamo neza yego byacamo namubwira ati bya bintu byarangiye nagiye ahantu ndabinginga bankorera neza banca make birarangiye nimba umuntu ufite ikibazo akabona ku kibazo cyawe ari ikiwe icyo ni ryo banga rikomeza urukundo hariya abagufite nawe umufite nawe nasoreza rero ya ndagushimiye cyane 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 kuba witabiriye ubutumire nagusabye kandi ngushimira umwanya umpaye wo kuba twaganira inkuru yawe inkoze ku mutima kandi ndayikunze cyane kandi ndatekereza yuko hari abandi benshi cyane biraza gufasha urakoze cyane rero murakoze Imana ikurinde cyane kandi gumye gukomeze n'urukundo rwanyu rukomere mukure umunsi ku wundi nicyo kintu nabifuriza murakoze cyane sawa mugire umunsi mwiza namwe kandi mugire umunsi mwiza happy new year yes nawe umwaka mushya muhire yes, all right
All right, bye-bye. Bye.